Gihe rero ubundi urabizi, ntabwo nemeranwa n'umushomeri. Ndabizi cyane. Ibyo urabizi. Ntabwo ari ubwa mbere No, tubiganiriye. no. No, ikijyanye n'ubushomeri, ni wowe mushomeri, ni wowe wigize umushomeri. Kubera iki? Kubera ko wishyizemo ko hari icyo uri cyo, hari ibyo wakora, hari n'ibyo utakora. No, na diplôme yanjye no. Cyangwa Iyo- se akumva ko ubushomeri ubundi gukora ari ukuba urimo gukorera undi muntu. Wowe banza wikuremo ikintu cyakugiyemo kikakubwira yuko kugira ngo ukore, kugira ngo utangire gukora akazi, ari uko ugomba kubona ibiro, ari uko ugomba kubona imodoka, ari uko ugomba gukorera kanaka, ari uko ugomba gukorera leta, ari uko ugomba kubona ikigo kikurukirita, ari uko ugomba kugira. No, banza wowe utekereze ko ugomba gukora, ugomba gukora, ngomba gukora iki, ukagishaka icyo ari cyo cyose gipfa kuba kinjiza. Turimo turagendana? Uko byaba bimeze kose. Uko byaba bimeze kuba kose, kinjiza. Kora ibishoboka byose. Niba wujuje imyaka 16 y'amavuko, imyaka ingahe? 16. 16 y'amavuko, ukaba uyujuje, ukaba ufite indangamuntu yawe mu mufuka wawe, ukaba witwa umushomeri ntacyo ukora. Ejo mu gitondo, byuka mu gitondo, ibyo bya diplôme byawe banza urebe aho ubishyira. Hariya. Reba aho ubishyira. Ku ruhande. Simbishaka, sinshaka yuko umbwira yuko ufite diplôme. Diplôme uzayibuka nyuma. Hanyuma nindangiza mbigenze None neza. se reka nkubaze ikibazo, Abudurukari. Diplôme wibwira yuko ubundi wayishyira mu kanwa ukayirya? Ntabwo bishoboka. Wibwira se ko diplôme ubu wayifata ukayiterura ukayizanira Abudurukarimu? Ese wagira ngo diplôme Ngo mfite diplôme, akira none. Ese Abudurukarimu, Ndakumva. wagira ngo diplôme ni iki? Wagira ubundi, uretse ko abazungu badushutse, bakadushuka rwose, ku buryo umuntu akubwira ati: "Mfite diplôme yawe." Batwica rubi. Sibyo? Ariko diplôme ni mu mutwe, diplôme ni mu mutwe. Niba mfite diplôme zidashoboye kuntunga, Ntacyo zimaze. nkaba nkidependinga ku bakecuru n'abasaza kugira ngo bangurire cirage, bangurire inkweto, Baguhe bangurire itike yo kujya- Colgate, bangurire iki, bagire gute, baravunitse bandihirira, bagira gute, diplôme zanjye nshatse nazihawe abakecuru kuko Akaba aribo bazikoreshereza kuko nibo bagutunze. Ahubwo sinzi, abantu barabicurika ubundi hari abantu. None se diplôme n'ibitagutunze? Yego, diplôme ntacyo yabikumariye. Ikiganiro ni Umuhuza Business Show. Ndi Biseruka Abdulkarim Tontogoriros, nkaba ndi kumwe na Dr Keraho Emmanuel. Turi mu bukire cyangwa se turimo turaganira.